ibihe byiza kuri ukurikiye dash dash tv. Iyi ni ya nkuru insinzi y'urukundo, inkuru y'urukundo rwa William na Yvette. Duherukana Yvette ari kuganiriza William, ari kumubwira uko mama we yakiriye ibyo inkuru yamugejejeho. Aho twari turi muri episode ya gatanu, reka dukomeze na episode ya gatandatu. William aracyatuganirira. Ubwo Yvette yarakomeje aranganiriza, ari kumubwira uko mama we yabyakiriye. Ati ni ukuri William, nishimiye amagambo mama yambwiye, niyo mpamvu wabonye mfite akanyamuneza. Mama yambwiye ati, mwana wanjye ni ukuri ndagukunda. Nanjye ni ndabizi mama. Arakomeza ati, uriya mwana numvise inkuru y'ubuzima bwe numva ne yagahinda. Nanjye numva mugiriye impuhwe pe, mba numva nanjye ibyo kumuhindurira akazi bindimo, ariko bizasaba ko nganira na papa wawe, kandi sinzi ko azabyemera. Nawe uramuzi ko agira amahane. Rero kuba warakunze uriya mwana w'umuhungu ukamukunda mwigana, ubwo uramuzi bihagije. Ibyo nta kibazo kirimo. Mwana wanjye sinakwivanga mu rukundo rwawe. Uri mukuru, ushobora kwifatira imyanzuro, kandi uzite kuba uriya mwana nta kintu afite. Humura muzagera kuri byinshi mufatanyije. Kuko nanjye na so twashakanye twese dukennye, ariko twarakoze biraza. Mama yise aseka ati, hahaha, ati kumbe niyo mpamvu cyagiye wazanye icyayi wamukubita amaso ngo abone usubiye wiruka. Nanjye narasetse ndamubwira ni yego. Yahise ankubita agashyi ku itama ati, igikobwa cyanjye ubanza kigira urukundo rwinshi nk'urwa nyina. Hahaha, naramusubije ntiwabimenye mama, ni ukuri William ndamukunda cyane. Ahubwo sinzi niba nzatuma akora akazi, kuko buri kanya mashaka kumubona, mba nshaka kuganira nawe. Mama yarambwiye ati, jya ugenda umuganirize n'ibyo azajya aba ari gukora umufashe, ariko akazi ni kazapfe. Ikindi mwana wanjye Yvette ndakwihanangirije, mutazibeshya mukaryamana, kuko byabakururira ibibazo. Ndamubwira ni humura mama, ntibizigera bibaho rwose. Ahubwo jya ku kazi nimugoroba uraza kubiganiriza papa, njyewe sinshobora kubimubwira, wowe uzambwira uko yakubwiye. Mama yarambwiye ati, Yvette mwana wanjye ndagutumikira, ariko papa we niyiziye, sinzi uko ari bubyakire. Yvette yarakomeje aranganira ati, rwose William nakubeshye, nishimiye ibyo mama yambwiye ndamuhobera, gusa nasigaranye ikibazo cy'ukuntu papa ari bubyakire. Nanjye nahisemo bera Yvette ndamubwira ni, urakoze cyane pe, nishimiye ko mama wadushyigikiye. Njyewe byanandenze, Imana izi impamvu yanzanye hano iwanyu, rero reka njye mu kazi turasubira. Yvette ati, basi makabizo. Nabanje kubitekerezaho, ari nako numva ko nawe utwumva, birangira nkamuhaye imbona biramushimishije. Arambwira ati, reka mbe nguhaye aka gatelefone, ndaza gutuma uriya muhungu ajye kuguswapishiriza simukadi, wenda nawamenya. Gusa ndagukunda cyane William wanjye. Nanjye namubwira ni, Yvette wandemewe, nanjye kugukunda ndiyo sezerano naguhaye, nyibikubwira. Nahise mfata ku gatelefone ndasohoka njya mu kazi, nawe arankurikira ajya gutuma umwe mu bakozi twakoranaga kunkoreshereza simukadi. Banyatse nimero y'indangamuntu ndayibandikira ku gapapuro, babikoze vuba nsubira kuri rezo dukomeza akazi. Ariko nari mfite impungenge z'uko papa wa Yvette ari bumfate namara kumenya ko nkundana n'umukobwa we. Ubu se umuntu utinyuka kunshira mu maso tumaranye umunsi umwe, ubu uyu nazanyica namenye yuko nkundana n'umukobwa we? Nibyo bibazo nibazaga. Ndabizi nawe uri kunyumva, nibyo uri kwibaza. Twarakomeje turaganira na ba bakozi dutera story, mbona ko nabo bari kunyiyumvamo. Nanjye na mutima mubi nagiraga, amasaha yaragiye aricuma. Mama Yvette na papa we ntibatinze kuza, bahise baza, bakundaga gutahana nimugoroba. Barinjiye ba basirikare bagumaga inyuma y'igipangu. Mama Yvette yahise aduhamagara ngo tuze dufate ibintu mu modoka. Ninjye wahageze mbere, mbona bishimye bari guseka, nanjye ndamwenyura, ariko mbikora ndeba hirya ngo batambona. Ubwo nakekaga ko mama Yvette yamaze kubimubwira ko njyewe na Yvette dukundana. Ubwo numvaga ko wenda papa we atazongera no kunsuhuza, ariko ibyo nibwiraga naribeshyaga, siko byari bimeze. Ahubwo bari bari kuganira ibyabo gusa. Bavuye mu modoka, kuko na papa wa Yvette yari yambwiye ngo nataha turaza kuvugana ukuntu nazi koza imodoka, nahise ngenda iruhande rw'ikigega cy'amazi cyari aho hafi ntegereje ko amamagara. Ku bw'amahirwe ntabwo yigeze amamagara, ndavugana ubanza yabyibagiwe. Twahise dutegura ku meza, ubwo hari nka saa 12:30. Twarateguye bajya ku meza, natwe tujya kurira mu gikoni. Ariko njye nahise ngenda mu nzu, ahantu batereraga ipasi, njya kwiteresha agatambaro gahanagura amasahani. Ariko kwari ukujijisha kugira ngo numvirize. Ntibyatinze nagiye kumva numva mama Yvette abwiye papa wa Yvette ati, ariko papa Yvette, twavuze byinshi, ariko hari ikintu nibagiye kubwira kijyanye na Yvette wacu n'uriya mukozi wacu mushya.
Papa Iveta ati "Eh, bakoze ikisi? Konuriya mukozi mwazanye mbona nakaza ashoboye." Mama Iveta ati "Nyina uriya muhungu na Ivete ataramubwira ko dukundana nahise nsohoka inkweto nzikuramo ndiruka. Ngeze kuri protaye ndazambara. Numva Papa Iveta ari gusakuza meni ibintu numva ari gusohoka amamagara. Ataragera hanze nahise nsohoka ka gatelefoni Ivete yamaye ngashyira ku gutwi ndi kwivugisha ariko nta muntu wari umpamagaye. Ubwo hari hamaze kuba nka saa moya n'igice. Agatelefoni nkagumisha ku gutwi ndi kwivugisha nuranshaka cyane niho kereka nihute ngo ure inite ngo uhamagare. Nta muntu twari turi kuvugana ahubwo kwari kugira ngo mbone ukuntu ncika b'abasirikari. Ubwo nabaciyeho nyimara kubacaho nahise nkuraho telefone ndirukanga. Numva umuntu ari kumpamagara nkumva ari inyuma yanjye arongera ati "Wiriya," numvaga ari mwijwi ry'umugabo. Nahise nkatira umuhanda nerekeza muri karitsiye naze. Nkabona ahantu ndi kugana hasa nkaho hadatuwe. Nahise ngenda gake mbona hirya yanjye haturutse umuhungu ufite akamvelope aramamagara ngo "Yewe muntu." Ndaceceka arongera ati "Yewe." Ndahagarara aranyegera ati "Bitese?" Ndamubwira ngo "Ni bibi cyane pe, naho ubungire neza wamfasha." Ati "Ngufashe iki?" Arongera ati "None se ahantu uri kugira hazi?" Ndamubwira ni "Hoya." Atuzi kuri kujya mu kigo cy'abasirikare. Nahise nikanga ndamubwira ni "Muvandi, wambabari ukamfasha." Ati "Ngufashe iki se?" Mpita mubwira ibimbayeho n'impamvu ibiteye. Nawe yumva nakundi byari kugenda arambaza ati "Witwa nde se?" Ndamubwira nitwa William. Atoke nanjye nitwa Claude. Ati "Mba hano hepfo kwa kiriya gipangu niho nkora." Ndamubwira ni "Basi mbabarira ujye kuncumbikira ijoro gusa." Arambwira ati "Ngiye kwizirika igisasu ngufashe ariko nakundi. Iyo ugize neza uyisanga imbere igutegereje." Ati "Mabuja agira amahane cyane ariko ngwino ndakwereka ko tubigenza." Twaragiye tugezeyo afungura gake yanjyana mu nzu yararagamo ati "Buryamye njyana isukari hari utundi ngiye gukora nusinzire ndaje tuganire neza." Ndamubwira ni "Yego urakoze cyane." Yaragiye ajya gukora ibyo byose arangije mbona araje. Anzanira ibiryo n'icyayi. Ku mutima nushobora kuba uri umuntu mwiza kabisa. Yaraje turasangira ariko nge numvaga ibyo kurya nabishaka nkuramo ngo atabibona nabi. Twaraganiriye mubwira ibyanjye ariko sinamubwiye byose. Nawe ambwira ibye numva nawe yahuye n'ubuzima bubi. Twarakomeje turaganira aza kumbwira ko hari umukecuru wamubajije umukozi kandi ngo umukecuru aritonda abana n'umugabo we gusa abana babo bose barashatse. Ati "Rero niba wumva wabyemera ejo namuhamagara nkamubwira ko namuboneye umukozi." Aturabyumva gute se Wiriya? Mbanza kwiruhutsa ndamubwira none se uwo naje nsanga ko namubuze kandi ko nana amafaranga mfite yangeze iwacu nagirane. Nyine ejo uzamuhamagara umubwire nakundi. Nakomeje kuganira na Claude aza no kumbwira iwabo numva turuka mu nce z'iwacu. Ubwo nahise nunguka indi nshuti. Bwaracyi arambwira ati "Rero wowe ugume uryamye ngiye gukora akazi. Bamabuja niba ajya ku kazi nibwo tujya kureba umukecuru." Ndamubwira ni "Nta kibazo." Nyuma y'isaha yaraje kumbyutsa ndamufasha turabisoza micyayi anyitaho cyane kuko nawe yaremaze kumenya ko duturuka hamwe. Twararangije duhita tujya kwa wa mukecuru nabwo hari kure ni nko mu minota 30 twari tugezeyo. Dusanga arahari arimo kwikoropera. Akitubona ati "Yo bana bamuraje." Ati "Mugira gahunda pe." Nahise niyumvisha ko ari wa mukecuru wubaha kandi ukunda abantu. Twahise tugenda turamusuhuza. Claude ahita mukoropera arangije ahita tubwira ngo tujye mu nzu tuganire. Twagiye muri salo atangira kuganira na Claude. Nge sinavugaga umukecuru ati "Harya ubahe Claude." Claude ati "Ngewe nkorera hepfo y'ikigo cy'abasirikare kwa wa mukire witwa Karangwa." Umukecuru ati "Eh, wa wundi uturanye n'umuhungu wanjye." Claude ati "Simbizi niba baturanye ko umuhungu wawe simuzi." Umukecuru ati "Ye, umuhungu wanjye witwa Kanimba nawuzi." Ati "None se n'umwana we w'umukobwa mwiza w'inzo busa nka hari muremure ubyibushye neza nawuzi uriya witwa Ivete?" Claude ati "Eh, ati umukobwa ndamuzi cyane mba mbona asa n'uwitondo ariko sinarinzi ko mugira n'isano." Umukecuru ati "Uriya ni umwuzukuru wanjye D." Nyibyumva umukecuru ko ari nyina wa Kanimba nahise ngira ubwoba. Ndavuga ni "Nagiye kera kubusa akanjye kashobotse." Nahise nigira inama yo kujya kwihagarika mbwira Claude ni "Wowe hano urahazi ngwino unyereke ahantu nihagarika." Niyabitinzeho yahise aza turasohoka. Nyamara kwihagarika nabyo nashakaga ahubwo twageze hanze twikinga ahantu ndamubwira ni "Mbabarira uriya mukecuru nakubaza izina ryanjye n'umubwire ko nitwa William. Umubwire ko nitwa Arufa kugira ngo kwa Ivete batazamenya ko ndi hano. Papa wabimenye narara mpfuye cyangwa ngafungwa." Claude yarambwiye ati "Nibyo kabisa uzi ubwenge." Ndamubwira ni "Dusubire mu nzu rero." Twasubiye mu nzu wa mukecuru ati "Ko mwatinze mwarimo ni mubiki?"
Claude turi ya muhungu yari yarangariye amazari hari hakurya avuga ngo ni meza. Nabwo amazi igihe kinini Kigali, umukecuru araseka ati nibyo ra? Ubwo ninge yabazaga nanjye ndisetse ndamubwira ni yego. Abwira Claude ati none se uyu musore ko ndeba cyeye akazaza gashoborara ati ko nzi ko abasore basa neza badakunda gukora. Ubu uyu muntu azabasha gukora mu makara. Claude ati umwana nkuzaniye ndamwizeye akazaza gashobora rwose. Umukecuru ati nakwishima nsanze ari umwana mwiza. Uko asa ku isura ari nakameze ku mutima byanezeza. Arongera ati se ko twavuze byinshi nkaba nibagiye no kukubaza izina yitwa nde. Claude ati yitwa Alpha. Irinda zari kwibwirira. Atahubwo reka ngende mu kazi k'abandi bataza bakambura. Umukecuru ati urakoze cyane kuro nzakugurira agafanta sha. Yaradusezeye mpita musaba nimero ye aragenda nanjye ndamubwira ni urakoze cyane. Tuzajya tuvugana. Ubwo nanjye nagumye aho ngaho no mukecuru gusa umugabo we nabwo yari ahari sinzi aho yari yagiye. Yatangiye kunyereka ibintu bimwe na bimwe. Ndibaza ni ubusa hangaha kuhaba bizamira. Ibaze kanimba hansanze n'ukuna nzira. Ubu si vetewe azamenya aho ndi koko. Nuzacikwe na episode y'ubutaha.